muraho neza mwafura zimurenge mwe mbahaye ikaze muri kino cyicaro kirambi cy'umuco aho tugiye kuganira ku ijambo basogokuru basize batubwiye ngo muzamwicara muganire dore ngo uteme kwa satatemye yite mu kuguru kandi utazi icyo sekuru yasize avuze ngo tagira gutehage ni nkuko ngo ntamenya hanyuma ndabiyegereje muri iki kirambi cy'uruganiriro aho nakeneye ko tuganira ku muco ijambo kugabirana cyangwa se tugabirane iri jambo hari uwaba azabyumva cyangwa arizi ariko ndabizi ko muri imfura ariko kandi abo tuba tuganira sibo bazategera ikiganiro bonyine hari n'abana bato hari n'abanyamahanga hari n'abandi bavuke mu mahanga kugabirana twibukanye abato n'abakuru ijambo kugabirana ryakoreshwaga na basogokuru none naringize ngo dusubire twibukanye ijambo kugabirana umuhanzi umwe yararirimbye ngo umusaza w'umunyabwenge yageze mu rubyiruko abibutsa urukundo ngo agere mu basaza abibutsa ubutwari natwe tuza twicara twibukanye ubutwari gutabarana kugabirana twibukanye na za kirazira se muracyabona abantu bakigabirana ubu nyine bimeze gute cyangwa muri mwe bwaracyo ariho n'abatazi kugabirana Njabo ni gwae. Harabavukiye mushasha ariko batigeze batumuca. Ariko ijambo gitwa kugabirana rwose ni ijambo ni ijambo ryahozeho ni ijambo rigi ariko bira kuno. Ariko sore mwafura mwavuze mutibwiranye kandi mu muco wa. Numwe cyo kintu cyane bitanye. Kera udufashe sufuri. Eh kuko twagiye mu muco ndani kandi kugabirana mu muco w'imfura. Kandi muzwi nk'imfura numva mwakwi twakwibwirana ya ka twibwirane nubwo tuziranye ariko ko batatuzi bazotubona muri kiganiro uko twabigenza je wani twa reka duhere tureke guhera gato kandi twibwirane kinyamurenge uri indiri mwendede murakoze cyane mbere y'ibyenda kwivuga hari umugandi usanzwe wahengetse kandi twagendanye naho tuba tugomba n'undi niwe musaza uravuga ngo utabajije se akamenya icyo sekuru yasize avuga kugira ngo n'abadukurikirana akaze kubafasha ariko nditwa Byamungu Etienne kuko Etienne nawe aragatoraguye hano n'udusubira tugenda tuzagukuraho nako mushasha kuko nta sokuru bigeze bitwaye amazina ariko izina ry'umuryango ni Byamungu Amaramba. Amaramba. Jarubuko. Ubuko bya Kibogora. Kibogora cya Bwungura. Bwungura wa muzigirwa muzigirwa wa nzirimo. Zirimo agakindagiza. Agakindagiza wa Rugorora. Wa Sekabumba. Sekabumba wa Rugorora. Aho ni naho duhurira na basinzi. Murakoze cyane. Numishwa baki. Haba umwishwa w'abasinga. Niwe. Iwanyu hakaba he. Iwacu aho twari dutuye kera twabaye henshi muri byura niho twabaye cyane ariko kandi mbere y'uko ababyeyi banje baje muri byura twari dutuye ku ndondo aho bita mu rubarate ni ku ndondo zibuvira ku bahazi ni ku mupaka ugabanyije ibupfurero n'indondo y'ibuvira arakoze kutwibwira kandi nawe akoze kutwibutsa uri yo kabaza bacha umugani nako se umugani abasaza baravuze ngo imfura niyo mujana kigusiga mwasangira imagine ama ndi kuvema kandi ngo wibagirwe ikakubaza akoneje ugafize kandi keza watebika gutabara yasonza ndi Wafika kurerera. Wakozare. Hanyuma naje umubona hangaha. Biruhogorozi ngo bazikaduka zimeze n'uko bataje kuba mataratara mbazi buri amatara. Ngoma kuba. Bona mano se mugacha amutora gacake nandika 9 kugira ngo ucece biranze kizongere kwa cese ko cemere. Ndindi he buri tavogera ivumi karaze imitima kunyugarira. Ndi Gaston Munezero Irunga. Isake Ndagiro wa Pilipili Joseph. Pilipili Joseph wa mwemeri wa Gahogora. Gahogora kama Maniha. Maniha wa Zabagabo wa Gasita.
nziko ndamusimbutse ariko ni nguko nguko uwo niwe njewe ndo umugabo ndubatse mfite abana batatu mfite umugore umwe ari nawe isezerano niba ririsha niba rishaje ya bamuyomba nabahinda bo kwitara iwacu ni irundu no mu bidebe ariko njewe nasuhukino muri Kenya turi gitengera murakoze mwafura yari umunyaminembwe ndo umunyaminembwe irundu bya kabiri kwa mitabu shefu bikino murakoze murakoze nange nitwa muhire ngoma nziza iwacu ni mu mibunda data yitwa muhire wandahazwa ndahazwa wa muhire muhire wa muhondoko wa kirongwa kirongwa muhondoko bamuyomba nabasita mu bidego mshimiye kino kicaro cy'abagabo b'imfura ku ijambo yitwa kugabirana kugabirana harakabaho abagabiranye nandondo waturirimbiye ngo yampaye Mm. Sono umuhanyo wa data. Namwe ndabuyera iri. Ndirimbo nera umuhanyo. Yo ndirimbo no kugabirana. Murubatse wa? Wowe si ndubaka. Turubaka. Ndacarinda. Ari gutyo. Ni ngaraguza yigaragura mu kirambi kajya hibonye karara hibonye. Yize nyiraguta. Nyiraguta ninganye mataho ndabataha kuko ndabarage. Urubatse. Urubatse. Kuvuga ngo turi umugabo nta mugabo kuri. Oya. Non è un mugabo. Ando munyabyinshi w'umukombe umwishwa bagorora ndo muhungu w'umugabo bitangira bakunzi ngira bakunzi babisetsa bisetsa warwongeza twari dutuye ahantu yitwa mu gashasha ni mu bice bya mibunda tuza kuhava twimukira mu minembwe ahantu yitwa kuri mfunsi so kuri ubwo ndino muri Kenya ahantu yitwa Kitengera Umushaki mwene rwampfizi Sironi wa mukwega iwacu ni kukiziba hariya neza neza ku kibuga cy'indege ndumwishwa badahurwa nkaba nubatse ngo umukwe wabahika twashimiye icyicaro cy'abagabo categuye uyu munsi mbere yo kuganira cyangwa dukomeza tuganira ubu niwe njewe Nitwa muhumure Bonfils Gapangwa kaba ndu muzigaba ndu mwishwa w'abasinga ndubatse shatse mu banya byinshi mfite umwana umwe muhungu n'umugore umwe ese nari kubanza ndi mfite umugore umwe n'umwana umwe muhungu nuko bityo rero kwibwirana ni kurekure ariko ngira ngo ibyo nizo byibanze dutuye ino natwe twarahunze ariko wacu ni muri Kongo
twagiye tubantu batandukanye za mibunda mu rukwiza twabayeza ibogobogo ariko kandi tuzota mugira amahoro kagirinka n'abakaza kagirinka ora kagiri wanyu yambo yambo mwabagaho yambo sa urina nitwa Rutebuka Justin uyu munsi ko ndagira ngo mbashe gusangiza amashusho aba bagabo bari mu gitaramo bonaje ndi kumwe nabo mu cicaro turataramanye ndo mugorora iwacu ni mu Minembwe ndatayitwa Rugazi ndo mugabo ubatse wabana batatu n'umugoro singuko nguko harakabaho turabiro rwo kugabi harakaba habana murakoze cyane bakomeza kiganira oya ukomeza noneho kubijyana mu buryo kugabirana ariko kandi tuze no kugwa ku ijambo kugera ku ijambo umusaza mukuru gashito hano yarashoreye neza arakoze muhumure kusubiza umwanya ijambo ndarisanganywe muri iki cyicaro mu ntango y'abagabo aho turi mu ngera twikiye mu kirambi turi kuganira bisanzwe kuganira ku muco wacu muco ni mugari ariko twa mu muco twakuyemo ikinyita kimwe turavuga ngo kugabirana umuco ugizwe n'ibintu byinshi sibyo twaje gusobanura cyane ariko twafashe akantu kamwe turavuga ngo kugabirana ni kugabirana ni irihe jambo kugabirana biva kuki byatuse kubera ko abantu bagabirana ese bagabirana habaye iki umuntu agabira undi gute naringize ngo dusangire kuri iryo jambo turisangize n'abazadukurikira kugira ngo bamenye umuco wo kugabirana aho waturutse n'icyo umaze cyangwa niba nta n'icyo bimaze nyine tuzovuga nibinaba ngombwa tugabirana nibinaba ngombwa turati inshuti zatugabiye utaragabiwe ni we utomenya agaciro ko kugabirwa kera ko wafashe ijambo komeza ijambo ndarihorana mu by'ukuri kugabirana ni ikintu cyiza ni umuco w'abasogokuru ni umuco w'abasogokuruza ni umuco w'abadata natwe turi mu kugabirana rero muzukuri wenda uburyo bwiza cyane bwo gusobanuka iryo jambo hari abagabo bicaye hano imbere yacu babizi cyane harimo uriya mugabo ndarishize araza kubisobanura aratubwira niba ari n'umuntu aya mazina rwose ni abantu batamenyereye ariko tubwire umugabo kugabirwa umugabo uhangabiye nagabiwe n'uwitwa Mitaba yakugabiye iki yangabiye inka afande Mitaba urayivuga utubwire impamvu yakugabiye utubwire baragiye ngo uhamya impamvu yayigwa ese uko ndetse twabigarukaho nyuma tubikomeye ni wowe ufite umwanya kandi cyicaro kandi nagiye kuvuga bangabiye nagabiwe na Mitaba nagabiwe na Big Rwumbuguza witahiye nagabiwe ariko izo sinka babaciriye z'umuryango ariho gucigwa inka mu muryango kuko ngo ndubara abagorora gusa wogabirwa na mukuru wawe na sasagabira ariko kugira rusore yitwa Birori abenshi nabo bamuzi nanone ku izina rya Big ngo nagabiwe na ba Big bo ujya wirahira nde wangabiye mbere nindu Birori yambaye inkamiro nuko nkubira niyo wirahira hanyuma nanone nagabiwe na data nagabiwe na rwirahira ufite inka za ndabizabira zose cyangwa turaza oya turaza kugera kwitura niwe ikintu gitangaje nico ngico ndaza kugarukaho nyuma gasto yarabivuze ariko muri rusange maze kugabirwa n'abantu bagera muri batandatu jewe maze kugaba ku bantu bagera kuri bane uri imfura cyane usigaranye uri imfura oya ndetse aracyafite gukomeza kugabira no kugabira kandi nawe aracyakomeza kugabira murakoze cyane noneho ni icyicaro cy'abagabo ko turaganira nyine ku kintu cyo kugaba harimo n'abasore ariko harimo abahungu ariko kuri uyu mugabo iyo afite ijambo ry'abagabo aba ari n'umugabo yego kuba ufite ijambo ry'abagabo ni igisobanuro cyiza cyo kuba umugabo bivuze neza rwose kugaba ni ikintu gisanzwe kandi noneho ni ikintu caje kera
ngire ngo abantu bataranagira na wa muco wa Gikristo kugirira umuntu neza ukaziturwa mu ijuru. Abantu bataramenya ngo ijuru niki batarabona niyo Bibiliya ibigisha iby'ijuru abanyamurenge bagiraga uwo muco wo kugaba. Kandi ikaba ari imwe mu ndangagaciro zigize umuco w'abanyamurenge kugaba. Kandi umuntu ntiyagabaga agereranyije cyangwa se ashingiye ku muntu w'umuryango we nk'uko twabivuze. Abagabo baricaraga gutya bakizihirwa bakagabirana nk'inzoga dufite hano ku meza, abagabo bakanywa bakanezerwa bakishima hanyuma bakagabirana. Kandi icyo umugabo yabaga yagabiye mugenzi we niwe yamugabiye inka yagombaga kuyitura, icyo turaza kukigeraho wenda nyuma. Nubwo rimwe na rimwe wenda ibintu bigenda bihinduka abantu bakabikora mu bundi buryo, wenda inyiturano mu bundi buryo, ariko iki cyicaro camyeho kandi kugaba ni umuco w'abanyamurenge mbere y'uko uba umuco wa Gikristo. Bityo rero abagabo twicaye hano turagira ngo twibutse abantu bose kugabirana ni umuco. Ko kugabirana ari umuco, kugabirana ni umuco mwiza. Ubona umuntu ukamukunda ukamugabira, kandi umuntu ntiyagabaga kubera ko ari umutunzi cyane, ahubwo wa mutima w'umuco mwiza wa kinyamurenge niwe watumaga umuntu agaba. Kandi nyuma yo kutagira ubutunzi buhambaye turacyafite umuco wa kinyamurenge. Niyo mpamvu icyo ufite uyu munsi wo kigaba uze kungabira wa. Murakoze cyane. Arakoze cyane. Arakoze ndashye kubera impamvu z'umwanya muto yadufite kandi ikiganiro kiryoshe. Nayo naje munganiraho gatoya kugira abadukurikiye. Umuntu yagabira kugaba byabaga mu buryo bwinshi. Hari umuntu wagabira akundanaga n'undi bakabifuti bakamwana kunywana nabyo bagahanywa igihango akavuga ati nzakugabira inka kuko inka niyo nyamaswa ihabwa agaciro mu muco w'abanyamurenge. Yego. Ndetse bakaba bona yivunjamo ikindi kintu akavuga ngo ni inka. Inka igira kandi gaciro karenze kariya k'amafaranga cyangwa se abantu bayiha. Hanyuma ikindi umuntu yagabira gundi kubera ko yamukunze, wenda duhuye n'umuntu mbonye ari umuntu mwiza amugabira. Ikindi gihe abantu bagabiranaga iyo babaga bataramye kera basogokuru, ibi bitaramo byabo babaga bamwaga inzoga bagakesha babyina bakagabirana cyane mu bitaramo cyangwa mu bitaramo z'umuco gusa batahaye banamwa bakagabirana. Hanyuma cyangwa umuntu akagabira undi kubera ko yamubwiye ijambo ryiza, bambwira ijambo ryiza avuga kavuga ngo ndakugabiye. Bitandukanye na bya bindi narivuze Rutebuka jiste nari mu bajete saho ntiba tizari inka zo gucira, habaga n'inka zo gushorora wenda udafite inka bakamushyira gushumbusha, hari inka zo gushumbusha, hari inka zitandukanye. Ariko inka yo kugaba ni inka yari bagivuye ku rukundo yo kumwana igihango yo ku kubishuti yafundikaga ifundo rinini ry'ubushuti. Rero twihuse twumvishije umuco wo kugabirana wakomotse kuri basoko kubera urukundo, kubera gukundana, kubera nanone ubushuti. Ndetse bari wagabiraga inshuti hano n'undi wagabiraga undi atari n'inshuti, ariko kubera cya kintu twavuze yamubwiye ijambo ryiza cyangwa yamubonye aramukunda aramugabira cyangwa wankoreye ikintu avuga ati kubera reka kwituri neza wangiriye intwari iso yari inshuti yanjye reka kwituri neza ndakugabiye ineza yasubiye bikabura uruhererekane. Ariko twihuse kugira ngo twese twese ntitwabikuvugaho umwanya n'umuntu. Reka mbaze umusaza hano bya Mungu. Ese nubwo twabivuze gutyo kubera iki abantu bagabiranaga ariko mu minsi twabayeho turi bato yacu hari abandi bakuru bacu ndavuga kera hanje namwe ukabona umugabo azindutse wanyuma aje kwituza ndetse byanga bikaba kugahaye agahamagara abagabo bakamuhamagara bikaba urubanza umuntu yaragabiye undi kuba umutima mwiza ndaje ndagukunze uri inshuti yanjye
Non è vero che non è vero. Non è vero che non è vero che non è vero che kwituza ukaja kwituza umuntu cyangwa umuntu niwe wibwirizaga inka yororose cyangwa yabiza barabikora kure urana umuntu n'umuntu barabikora rigasanga ngo kwishura gusa ntibikiri cyane rigasanga ngo ndetse rimwe basanga ntani ngufite akagamagarira abaga reka kuvuga gatunga umusaza umusaza irunga rase cyane mbere byo nda kuvuga kukwitura ndabaza mvuga gaciro kinga agaciro k'impamvu bayigaba kubakiri bato yabyenda bize no kubafasha inka ni ryo pfundo ry'ubumwe mu muco w'umunyamurenge inka niyo ukoresha haba mu gukwa ubukunze umuha inka habe n'uwakoze ibikorwa cy'ubutwari mwagize ibyago byenda mwatewe hagira ugaragaza ubutwari agahiga abandi abagabo barahagurukaga bakitanga bakamugabira bakamushumbusha inka rero mu muco wa kinyamurenge sico cyonyine bagabaga bagabaga n'ibitungwa bitoya pereye ku nkoko intama n'ihene ariko gasanga inka agaciro ifite mu bwoko bw'abanyamurenge n'iryo pfundo ry'ubumwe kugira ngo ugenda kubakira batoya baze kubyumva kandi bumva agaciro k'inka mu banyamurenge ndiryo ryari pfundo ry'ubumwe n'urukundo ikaba nimba navuga ngo numurandira uranda uva mu muryango ujya mu wundi ba mama kugira ngo baje ko twagiye tuvuga ngo turabishwa baba naba ni pfundo rihuza umuryango n'uwundi rero niyo wabonaga umuntu wakoze igikorwa cyiza nk'uko bagenzi banje babivuze habagaho kugabirana n'uwo muco n'ubundi uzakomeze ariko kandi icyo waruvuze cyo kwituza cyangwa se gutura mu muco ubundi bazavuga ngo umuco urakura cyangwa se umuco ugapfa kandi umuco byanze bikunze ibyo ugira byose ntibihora iteka ryose ari byiza ari perfect haba hariho ibyiza hakabaho n'ibindi biba bigomba guhabwa ubugororangingo rero igikorwa cyo kwituza uburyo cyagiye bikorwa na basogokuru njyewe nkanje bya mungu uko ncyumva n'uko nkibona cyari cyiza kuri bo ariko kandi nkumva cyari gikwiye ubugororangingo nimba habayeho gutanga inka y'urukundo inka y'ubumwe yakagombye kuba iy'ubumwe hatariho kuvuga ngo byendura kabyo niko kujya kwishuza naraguhaye inyishuro kandi nutanyishura kubw'ineza habagaho kuburana no kunyagana rero nkumva mu byukuri rimwe na rimwe hari harimo akantu gatoya ariko kari keza ariko nkumva byari bikwiye nk'ugukosoka ariko iryo jambo wenda nubwo nari nsabye ijambo ni ikiganiro mu mwanya muto w'icyo navugaho ko ndumva musa n'ababinenga kwitura ariko oya harimo amajambo abiri ariko kwiza nabi hakaba no kwitura yego ngira ngo umuntu agera aza kwituza kubera ko uwagabiwe atibwirije igituma bimeze ngitura ni nguko uje gukoresha umukobwa ntagurishwa muba mwarashimanye umwana bagashaka iyo umubare w'inka utageze barakoshanyaga bakanatandukanye no kugabirana bugacya bakongera nako nta kugabirana kurenze guha umwana wawe nibwo rukundo ngira ngo urenze gushingirana gatoya mu ofisi hari ukuntu bavuga mfite umunani w'inka niki gifite umunani w'inka mu gihe abana bakundanye bagashingirana mugapfumura gabirana no gushingirana biratandukanye ibintu bibiri bitandukanye dore hano wavuga ngo mfite umunani w'inka zanje umunani ubundi nawo ntabwo ari ukuvuga ngo ni nk'umunani umunani ni nk'afatizo zaba zibiri zaba icumi zaba mirongo ibiri zitwa umunani none ukabwira umunani wageneye umwana nyiri kubera ko ari urubanza abanyamurenge ni abahanga cyane babyise urubanza kubera ko wagize urwo rubanza nyiri umwana nyiri gushakirwa nyiri umukobwa akavuga atoya umwana wanjye ndamukosha bazaba bavuga ngo umuntu ngo ngo ntagira gute ngo akoshe uko ashaka sinzi umugani nk'uwo umuntu ugakosha umukobwa wawe uko ushaka ukavuga uti uzi ko bagaze babita ngo ni ba nyamajana ba nyabijana ba nyabihumbi burya ni nka ba mukobwa jana ba muzani nka bazikoshe babazizane ni ukuvuga afatiye ku nka kuko inka ifite agaciro nk'uko uyu musaza yabivuze noneho ukavuga ati umwana wanjye ndamukosha uko ushaka rero ndabizi ko uri umutunzi we bonfise
urankwera inga 200 bagasa nka babashinguza kandi mu byukuri atari ukugura kuko uko wazamukaga nawe niko bakiraga gute bakurungura cyari uburyo bwo guhora mukobwa gakiro birumvikana ari ico ni indi topic ariko twatuvuze kwitura kwitura nabyo bitandukanye no kwituzwa ari kwituza ari kwituza no kwitura no kwitura kwituza ni mu gihe utabikora mbese wabihatiriwe wabihatiriwe uwo wagabiye ati yakwituye abikuye ku mutima we njyewe ngiye kumubwira ngo ngarurire niko wenda kureka kubita kungarurira habaho ituvuga ngo ngarurira birasa nkaho yari yamukabye aramuheza none se kwitura ni ugukaba none Gaston nguhaye igitelefone ngavuga ndaye kugabiye tubwire ngo urakoze no kwishima hoya menye ko ari cyo nakoze uziko uziko iyo bagabaga iyo bagabiga wavaga aho ngaho utazitura inzoga yituye gusiye gukunda none gapa ngo rugero warutanze kwa telefone nyuma yaho nguhaye telefone n'igasigara nindi bwaca ya telefone nasigaranye bateri ayigapfa nkaza kugusaba bateri iyo ngiye koza kimwe oya ye buri yanda wituze umusatsi amubona mu bushobozi sasa ati mukompare telefone n'inga rero kuko n'ubundi nkazasigariye mu bindi zarashize ukubwo nkuga bino telefone ni mu gaciro k'inkuru inka yoshira ari ku mutsoro kuvuga inka cyogabirana yewe hanyuma ko kwituza uko twaratuvuze mwe mubona byarakorwaga mu buryo bukiri reka nange mvuge gutya murakoze kumpa ijambo hari gihe umugabo yabafite nk'umuhungu wiwe wawuja nko gushaka wenda uwo mugabo adafite ubushobozi wenda bw'inka zose ko ziba zingana so yarangiza umugabo ya bakamwese bakamugabira umuhungu we yani nk'umuhungu wanje yari contribution ni contribution ariko yankiza yitwa ariko yanka yanka umuhungu wanje yakoye igihe umuhungu urya mugabo wampaye inka ngakwera umuhungu wanje ayikene igihe nawe umuhungu we akoze nk'ubukwe yanka nanje ndayitanga kandi ya dinka ari ngwe gushoroba kandi yitanuye ngira atandukanye niko yagize ngarurano niko wagize ngarurano tabwa ari nka yinyituzo ni ngarurano ni nka watanze oya ngarurano oya ngarurano bandi ngarurano ni yaso nakoze ubukwe nibyo atanze kanshingira nyuma yo kunshingira nawe nibyo yavuze vitamine kimwe muri saa ukayiha niwe yatanze urugero ku muntu ugiye gukora ubukwe bakamugabira ahubwo abere kanke rero imbavu umuhungu wanje naje kugira ndashaka yangarura nuyigarure nanje icyo yashatse kuvuga tabwo yavuze ngo wenda isaga iri yanga yitwaga gushumbusha bakicara mu muryango gushumbusha ni geza bazaza rafuja ufite inka nkeya iyo umuryango wicara gukaguha inka zo gushingira umwana zitwaga gu aho ngaho iyo umugabo yaratanze bakavuga ngo umunani gushaka oya umunani ni rusange ni zanka ni wa mubare w'inka ukwera umuhungu ariko uziko sinanga ngo koziva mwanyu ni mwaso wa barazikira ari andaza rukugabira ngo guci urakashira irango icyo cyaka mbabwira ijambo renda kubera umuhungu dore hano umuntu wa je uko mbibona uko mbitekereza sindi mukuru simvugira abakora buri wese kandi abakuru nibazumva bazaducira urubanza uvuga ngo kwituza nti byakabaye je nduva atari ngombwa umuntu wakugabye bivuye ku mutima kandi adategereza izindi nyungu ariko namubwiye wajanye yanka ikarumbuka cyangwa se tuyitikororoka sorry wakagombye kusubira nayo ishimwe ukavuga ati warangabiye muhanyu none wambereye umugisha naje ndakwituye kuko nitu atabikora singo ngo nguje kugiriza ngo cyangwa yagira iki akaza akambwira ati yewe waratunze ga none gaje narakenye none ga keneye cyororo naje usubira unyoroze kuko izi nka zikomoka bikagenda gutyo ariko atari kuvuga ngo ugiye kumuzanira abagabo uramuhamagare waramuhaye ku mutima mwiza ariko utabikoze nawe utabikoze ngo wibwirize ngo nawe ni uwo kugaba nukubera ko nakubereye umugisha cyangwa mugenzi wawe yakubereye urashobora kugundiriye hari umugani beza baca nubwo atari w'imfura cyane ariko nawo ni bari batekereje bakavuga ngo wabibwa zibiri ingo ya mbere ngo ni ukwima waguhaye ingo ya kabiri ni ugusaba uwo wimye umugani wenda tutawusobanurira abantu badukurikiye bombi
ariko buri umuntu akugiriye neza ni byiza kurekonesa igihe cyose iyo byageze biri usanga umuntu afite inka byenda 50 ijana 200 umuntu yaza iyo telefone nibikundi ifunge wa umuntu yaza kukwituza ukamumuha kanyana karaye kavuze kandi ufite inka zigera nko muri 50 byenda nawe yakugabiye inkuru cyangwa se iyo yaguhaye igeze nko muri 10 ahubwo nyine uwaje kwituza mubari batoya hanyuma rero twiyegereje na MM Barene Munyanja nawe adusanze mu kiganiro akaza neza amafura akaza neza asanze dusoje ikiganiro twari turimo cyo mu kirambi tuba tuvuga kugabirana kandi nawe agira igikebe cyo kungabira undi munsi andi mahiri hanyuma rero hari igikorwa kiri hano twabasuye ariko nako mwadusuye sorry twari tuganiriye twibukanye ku muco kugabira ingingo kugabira ijambo giza ingingo kugabirana ijambo giza gose mu bagabo ariko nti twatumenye kibagenzaga mutubwire iki twari dukoze kuri ako kantu ariko mufite iki ikibagenza mwamfura ayo yitara mu cyangwa no umuco w'imfura buriya zarangwaga no kuganira ni wacu wasangaga abantu batorera mu muhana mukaja mu nzimwe mu gaci bisakuza no mu gaci migani saa 8 zikagera abana bakaja kuryama kugeza mu gitondo abantu bagiye kureza amaganga bityo rero ni byiza ko twaganiriye ariko abakuru bacu mugani ngo abakazi imbi abagabo nakuvuga ngo kumutubona hano dufite ijambo ritugenze kagira ijambo ariko mbere yuko tuvuga ijambo ko turabona ibikombe biri guca imbere yacu kandi abagabo ntibazavugira ku busa kumugungura ari bishema jambo mwari tubamwibwirije ariko turabashyitsi banyu kandi dufite ijambo ariko ndagira ngo mwabonye ko imbindi zibaterekewe umushirimbo w'umugose hano tereka sitosha tereka ni kimwe ariko none mugira kwizera niko kwicara kuri ya nkono idafite kwicara ku mutozo terekewe n'abantu ijambo rya nyiranye abandi abandi tuza duterekera iyo twabonye rwose abaganda baje batugana turabaterekera ni mu mushirimbo mu rero ibi ni ivanye aya nibyo twari dusaje mu twari ijambo muvuganye wa mugihangu tafura yisabira tafura yisabira mura reka tubanze tubazimana tubanguye ngo tuvuge dushonje reka tubanze tubazimana mura tubanguye ngo tuvuge dushonje karavuga ijambo akanwa ese ka stop ariko nimwe mwari gushitsa iyo jambo mwari kushitsa mutanze inzoga yo gushitsa ijambo inzoga irahari yacu ni iyi yo ngise ni kawa ni nayo basaza ngawe niyo nzoga muvugira imwe muvugiraho yuvugire ga ijambo natwe iyo jambo nitumara kugyumva katunyura turaza kurishimira ese muhire na Gaston n'abantu kenshi na kenshi bakunze kutuyobora mu birori k'ibi ngibi wenda hari nubwo biba bihabanyeho gatoya nibyo turi gukora aka kanya ariko biriya birori by'amakwe biba bigiye gusa cyane n'ibi ngibi ubu buryo birimo gukorwamo nibwo buryo badata babikoragamo wabaye umunyamakuru kandi utari muri interview oya aha ngaha turi mu kiganiro arabajije reka ngusubize kugusubiza ni kuri turakora ikintu ibyo ari byose tunibukanya cyangwa se wenda oya ko turagenda umva ntitwabikora exactly kuko ntibabaga bicaye kuri izi ntebe ntibabaga bafite aya meza aya siyo mata bavuze ngo gusa ni za kujya bazavuga ngo umubiri wa Yesu kandi twamara tukajya biscuit bavuga ngo amaraso ya Yesu tukamwa cyangwa se bavuga inzoga tukamwa fanta noneho ariko ntabakiye mu ijambo uyu mugabo nawe niho agishika ntiyivuge mu muco wa kinyamurenge abadukurikiranye nawe babashe kumenya nk'uko natwe twatangiye twivuga arakoze cyane arakoze nitwa Muvunyi Steven
Iwanyu ni iwacu ni kumunyi. No munyakarama nkaba mwishwa wasinga. Mwene murima murima wa rugarura. Nakoze cyane. Nakoze cyane. Bya mini yaho ngakugira ngo igitaramo kimwe tuguhaye kaza mu gitaramo. Oya yagize neza. Kandi ngo batangiye kare nabaje batinzwe bazohembwa kimwe niko ijambo ry'Imana rivuga. Zanze muri bibiliya. Ngitaho cyase gukuru. No. Hanyuma dufite abagabo twagenda nyina bo twasanze hano. Kitengera nababatumyese cyangwa imwe. Ufite umwasanze hano nabamwagenda nyina babatu. Oya muraza gufata ijambo mwebwe turabashitsi yawe mwari muduhaye ijambo. Uyu mugabo ne twari dutegereje. None arashitse numwe mu bo twagendanye. Hanyuma nkuko mutubona hano iyi ni inzoga yo kuvugiraho kandi abantu bari mu kurwanya umuco bavuga ijambo inzoga bagasa n'abari cashe ngo twarakijijwe ari ku muco uhoraho kandi umuco ubaho kuko agakiza kaje gasanga ku muco kandi umuco ni ugize abantu iyo umuco ngushize n'ubwoko wabushize rero niba tuyise inzoga turakijijwe ntabwo ngira ngo abantu barayibona ko ari koka twagendanye kugira ngo tureke kuvugira ku buso hanyuma mwamfuramwe murakabyara kuko twahoze tuganira twibwiranye twavuze kubijanye no kugabirana ariko mu by'ukuri ngira ngo nicatumye tubizaho nuko intego y'urugenzi rwacu twaje gushitsa inka Uragahora ninga wa. Uragahora ninga. Murakoze cyane. Aha mubona turi ntumwa. Turi ntumwa z'umugabo witwa Hakizimana Esironi Rusangwa. Ni mfura y'umugabo w'umunyamurenge. Muzi ko abenshi bagiye bahunga igihugu kubera ibyago twagize. Ubu ngo batuye ku mugabane wa Australia. Umugabo rero ni inshuti yacu ni inshuti y'abantu imfura y'umunyamurenge habaye rero mu minsi ishize arampamagara arambwira ati uri umuhungu wanje tugize igihe tuganira tuziranye kunda kandi nizera ati rero mfite umwira mwagiye muvuga inka zitandukanye umwira abantu bagenda bagabirana z'uburyo butandukanye arambwira ati mfite umwiraho muri Kenya ni umuntu nawe nkunda w'inshuti yanje yakoresheje ijambo arambwira ati azana kunda no kumpostinga ariko ngo hari umusore wavuze hano ngo baza mpostinga bamubwira ngo gaze yashize atari ko baza mpostinga ahambwira neza ati rero naramutekereje numva ko nkwiye kumugabira amugabira inka iyo nka ikaba ari inka y'urukundo ati rero ushaka baganda muzahagurukane mugende muje kumushikiriza yonka muyimpere umugabo witwa Munezero Gaston Irunga ari nawe watwakiriye hano hanyuma rero mwamfuramwe yonka igize iminsi nk'ingahe ibyagiye hano yarashitse mu rugo uyu munsi nibwo akanya kabonetse muziko bino bihugu twaje mu myanya yabaye ikibazo ariko sinaje njenyine iyo nka rero ko turagira ngo tubibashikirize hanyuma bagenzi banje twagendanye baraza kunyunganira ni inka nziza kawenda dushire ni inka yaragiwe iruhigwa imeze neza cyane iranapurizwa hari ibindi abantu bari mu kuvuga muri iyi minsi ngo ni ugutwika wenda iyo twicara hano tuba tuvuga amagambo ntabwo byari ngombwa bino ariko nubwira ngo abantu babone ko ibyo tuba tuvuga ari byiza kugabirana ni byiza umugabo utaragaba sinzi ko twamwita imfura umugabo udafite uyagabiye sinzi ko twamwita imfura kandi kandi n'umugabo utaragabiye kore cyane n'umugabo utaragabiye si imfura no azashakira umugabo udafite umwirahira muri ya kugira umuntu akakwirahira ni ikintu gikomeye n'ishe rero iyi nka mubona iri mu idolari 500
ntabwo ari zanka bazabatanga z'inkombe z'imidolari 500 murazibona zatanzwe n'uyu mugabo w'imfura Kizimana Esironi uri hariya muri Australia rero mwamfura mwe reka yenka tuyishire hano isapu yari nziza ariko ntiturasaza nubwo gatwa dupomora tabaza bambara amasapu y'abasaza asigaye murakagira ijambo bagenzi banje ndagira ngo nabo bogira ico bavuga ikinyoni kigurutse kitavuze bacite cyane murakabyara bakagira ikabyara reka batarangira ico bavuga tubarabire tubarabire natwe dufite imbindi twabateze ijambo ryiza muvuze ariko tutarakomeza reka tubanze tubazimanire kubera ko muvuze ijambo ryiza muvuze ijambo ryiza Mama tavuze akanwa kavuze akanwa kavuze ingati kararama kararama sinzi nimba mwese mukoresha iyi ni mutima mwiza urabona ko ari umweru nabi ni mutima mubi kubera ko yirabura aho ndutukira tani usose tisiz mutima mwiza kandi ntayi mutima mubi wenda nizi bitwenge ugaya stano kandi ndese ga twebwe si turakoreshi urakoreshi aya naje ndakoreshi niyo ndabwa kandi niyo mutima mwiza Aba baganda ni abataramyi. Abataramyi batari gito. Noneho gati twisangiza. Twisangiza reka musaza mukuru. Ndamungu rugorora. Abasangize kuri iyi nzoga. Twebwe abasangwa mwasanze n'ubundi twashinze mu muheha. Okay. Ningi murakomeza mukubitemo muheha. Ndese sumuheha. Sari naje mukenge. Mukenge. Ndese musanze muzima biza. Muzima biza twese. No, kono kono. Nafura mu mwafura mu. Abagere kunyota ku ijambo ryiza. Nuko. Sarire nabanje gutekereza ngo se kubera iki twageze hano ntitwakigwa nubwo twari taravuga ijambo kandi iyo tutari buvuge mwari kurakara mwari kutwakira ariko mugize neza mutwakiriye neza munatwakiriye ngira ngo bikuyeho n'ibya mbere tari mwakoze nuko kuko babivuze ijambo ni rimwe ni ijambo ryo gushitsa inka kandi inka yagabiwe n'imfura kuriya kugira ngo uyu mugabo ahe irunga inka nuko ari umugabo w'imfura imfura ni yagabiye ariko nanone yagabiye indi mfura iyo taza kuba imfura aba bagabo bangana gutya twari kwemera kuza gushitsa inka ariko kubera ko twayizanye ku mfura nzima iyo mpamvu twemeye tugandukira uyu mugabo watanze inka kuza kubishitsa urakarero k'abandi bagabo bose mwakoze rero tunashimira umuntu wazirikanye ijambo yavuze umugabo uvuga gataho ngaho ari umugabo ngira ngo gito udashitse cyane nari ntinye gukoresha iryo zina ndetse kudashyira mu rugo rw'ifu nari ntinye gukoresha iyo nyita ariko abari gito cyane umugabo nuvuga ijambo kandi akarisohora noneho by'umwihariko kuba atakiri muri iki gihugu cya Kenya kabitekereza mu mahanga
ariko akavuga ngo nubwo ndahari sinotegereza igihe nzahaba reka ntume abagabo n'ubundi nabo n'abagabo nkanje kandi bazoshitsa inka yose turabashimiye rero dushimira n'uyu muntu wakoze igikorwa gikomeye murakoze cyane murakoze reka tumuhe amashyi arakoze cyane mwamfura umwanya ni muto ariko kandi nditwereka utarijambo ry'ishimwe turaza kubisorezwa n'umusaza rugorora ariko reka mvuge iri jambo umunyamurenge azi ubwenge cyane yaravuze ngo ndashimye ntiba mwundagaye kabisa turashimye ku ijambo ryiza turashimye uburyo umugabo n'usoza ubutumwa bw'abamutumye ntaniganwe n'ijambo nuko turashimye ku ijambo ryiza akanwa kavuze inka turashima ku birenge byiza byaje bishoreye gaju gajije kutumara umwera mu nda gajije kutumara inzara waterura uravuga uti twari twicaye data usangwa isiloni arampamagara ati muhungu wanjye za niyambaza dore ko dutuye ku migabane itandukanye kandi ntuntenguka ukantumikira ati ndashaka gutuma ku mugabo w'inshuti yanjye umwira wanjye wo ku mutima ati nari icyo ntekereza ibihe byinshi tumaze kuganira sanga ngomba kumugabira inka ati ndayimubwira ariko sinari ntarayishitsa ati ariko kandi kuko ngufite aho ngaho uri amaguru kandi ufite abandi baganda abandi bagabo ujye mujyana guca imanza nk'izi mufate gaje muyikinge muyishyire ku nzira muyinjanire muyigeze mu kiraro cyo kwa Irunga naje nagize abasaza tubanye ndababwira ati mfite inshuti yankunze twaramwanye turakundana ni inshuti magara yewe ni n'umusaza kunduta ariko ukizirikana umuco n'ubwo yabwiye imahanga twaraganiriye ngo munezeze aravuga ati ndakugabiye kandi nzatuma abaganda kandi uzicare muganire mwibukanye ku muco ndamushimiye cyane kabashimiye namwe abaganda mwatumye mugatumika muri abashyitsi beza bazanye ni nk'abandi bibiri zivuga ngo erega ngo bazanye agakiza ngo bazanye inkuru nziza ngo bakamamaza ibya Siyoni ngo ni byiza n'ukundi nk'uko nguko ibirenge neza ni inkuru nziza ngo ni byiza ku musozi ngo bikamamaza ibya Siyoni hajya bikamamaza iby'agakiza ngo bikabwira Siyoni imana yawe iri ku ngoma nuko mwabagabo mwe gaje twayibonye gaje irasa neza kandi irabyibushe yararagiwe irarigirirwa mu rwuri rwiza nkuru igiye kwisangamo rero muragahora mubwaba muragahorana ibiganza bigaba turabashimiye tubakuriye ubwatsi tuzamutambira tuzamusekera tuzamuburanira tuzamurambikira kirambutsa ururimi nategwa tuzamutabara kandi nitujyana ntituzamusiga nituje inama ntituzamuvamo ndetse namwe mwese abaganda yatumye hanyuma yanyibukije izindi mfura zangabiye kandi imfura aho uri mu bagabo urazirata uwakugabiye uramurata buriya niyo mpamvu yavuze ngo muhoza hariya kugira ngo izindi nshuti zanjye zose zimubone kuko azambwira neza akambwira amajambo meza bigatuma muhoza hariya kugira ngo akomeze yishime na bibiri irabivuga ngo nkunda ndamurata zahora murata n'imfura zangabiye rwose ndazirata ari kare twaganire umugabo umwe aravuga ati wewe uza wirahira nde mfite imfura zine zangabiye mwarazibonye ku butumire bamaze kumbwira ko muzaza hano izo mfura naraziratiye inshuti n'abavandimwe ndahera ku mfura furanka idafurafura yangabiye gaje yamaze umwera n'umwuma mu nda ngo manure kirayi kuyiragira ndeba n'ijuru impungu maze nshyira impungu ngo ni furanka agatabana umuhungu w'abahondogo uri muri amerika nanone hari bagazashuka ni umugabo mwiza ni umugabo w'urukundo ni umugabo nkunda uzuvuka inda akagisohoza yangabiye inka y'ikimasa ikimasa cyama cy'imfizi nacyo cyari kivuye Australia shuka nawe ni umugabo wabongera yarangabiye nzamwita ngo ni ruhogorozi ngobwa zikazuka zinezerewe ni ukuri
iyo ataje kuba matarataramo aziguriye amatara yampa indi heburi tavogera ivo iraza imitima kumyugarira no harakabaho shuka yarangabiye nanone hari gasore mutumwa umuhungu w'abasinzira uri ku mugaba na America yarangabiye na umwe mubonye hari na mumanisi yangabiye nka Io non ho mai visto niente. Mu mashuri agira gutya Imana imushira inzira ja muri America agira yarabizirikana bishira ku mutima kuko twasangiye akabisi nagahiye twagaza twogana agakuru tukamwe kamazi aho twigaga ariko arabizirikana twarabira kuva kera ariko kuko tutari dufite cyo tugabirana cyitwinga aho agereye akabona inka za zizungu twasangiye buta ubusa ntitwitanye bisamba aranzirikana wagera hari ibuganda arambamagara ati jewe ndiye nijabukani bugande nkubwira ijambo giza ari rikunyura umutima ati doreje ko nageze hari mu bazungu mbere nasanze inkazi zizungu none ngizi zizungu zibiri arazimpa umunsi twari umunsi mugoroba umwe twari cyane izindi mfura z'ibugande ari n'izindi zari bari bazanye zivuye zirimo zirimo bagenda umugabo bari bagendanye bitwa bashire mwana mubonye yaradusubiye ha iyo ngarayishita turi kumwe n'abashire nabandi nabandi bagabo naje nyambukana umupaka ndayizana nahano muri Kenya yaciye imanza imaze gushingira abana babiri arakabaho gasore ni umusore utaza wivuguruza mu ijambo nawe ni umusore iyo hapendekeza ibya pahoro azayizura pendekoste y'umwuka we kandi yafashe ipendo amapepe azahunga naje zo mugabira pajero kandi tuyijane kuri purage abapolisi b'abapfumbafu nibatubaza perim tuzababwira ngo tugiye muri mukoko nituyihuruka turaje muri conference wa kimurenga none mwabaza mu uyu munsi wano nishimye ndanezerewe ndatambye ndasetse ku gikorwa byiza ndasifura zangabiye imfura zidafurafura mu byukuri umunsi namenye ko ubwoko bwacu bazabagabirana kandi bagira umuco mwiza namaze mu gacyamuntu ora gacyake nandika icyenda kugira ngo cyete cyacu kizahorane umuco mwiza tuzacyaha icyaha dukenge icyabi nitumara twicare mu gacyaca ducoce amacyocyo ndetse twicare kwifoteye dufungura izo ndofanyi za fufuse tubwirane neza murakoze nabashimiye hanyuma nanavuze ko umusaza aza kudusozera turi ijambo ryiza ariko kandi nanje ndaza kuturira inka mbahituro mushikirize nyuma y'umusaza abaganda mwagendanye iryo turo ndetse mushikirize n'umuhanyi kugira ngo nawe amenye yuko mwashikirije gajo kandi mwayisize mu rwo rwiza murakabyara murakabyara muvyagije murakabyara muvyibushe murakabyara uyu ni umunsi wo kwishima gusa nyine igihe nti genumwe n'umwanzi no kuba dukurikirana baze kutubabarira ariko mu byukuri bazavuga ngo ndashimye ntizibamo ndagaye kuko umuvandimwe avuye kubivuga gasita uzahore ugabirwa kubera ko waga uzahora ugabirwa ndetse nawe uzagabe kubera ko buriya kugira ngo umuntu agirirwe icyizere cyo kugabirwa hari ikintu cy'ubutwari umuntu aba yakubonye hanyuma n'ubundi nk'uko abagabo baje bavuye ku migabane ya kure muri Australia numvise ko yagiye na afite abira benshi rero iki ni umwanya wo kubashimira kuko abagize uyu mubindi kuko avuze agiye gutura iyi mbindi mubona imbere yanyu ni mbindi yo kugira ngo umuvandimwe atange ituro kandi rituro si ikindi niryo gushima kandi nkuko twavuze ngo ndashimye kizibamo ndagaye ikindi kandi bazavuga ngo agasozi kamanutse inka kazakazamuka indi nimugerayo muzamutubwirire ko twashimye kandi uko mwaje turi inyuma yanyu tuzaza twicarane mu kirambi twongere tuvuge ijambo ry'abagabo ndetse tunamutumire murakabyarere ndaha tukoye dutoje mutwakirire nanone iyo nkabwira ngo iryo jambo ryanyu rishikire kuri iryo turo turireba kugira ngo tuze gushitsa ijambo ry'ico twahamirishije kagirinka
Mwenye mutaichu murizo. Nuku. Yungu ya kilibu ye. Ye ya suhu uri ya mwuri ya ustarari. Yinka. Yoho nini. Yara ragiwe ya ruhiwe. Ndashimira abantu n'ibyo ni yaragiye kubarimo. Irabyibushye. Irabyibushye. Noneho murabona ko byinshi. Kandi ko murandi ko turaje kure. Australia ni kure. None mwakoze gushima kandi mfura nyine nishima none ikicicaro turagishimye ni uburyo mwatwakiriye dushimye ubuje ikiganiro cagenze neza nitura turasigaye ngirito murakoze cyane kandi kandi kwa gasita iyo muhageze igitaramo kirakomeza nubundi kigirambe twari turimo ze nubundi kwa gasita mukuru ukomereza mu muho kuboko hanyuma dukomereza ikiganiro bari noneho mbere yuko dusoza usarire tuzaza gutaramo turirimbe na zandi rimwe twavuze ariko mu byukuri gushima ni byiza kuko twahoze tuvuga kuva kare buriya ngo ni imana ikintu ikunda na mashini munizo zo kujya byayo ni ukuvuga ngo murakoze gushima gushimira kandi ubutumwa muduhaye nayo mashimo yanyu turashikiriza umusaza wadutumye kandi mu byukuri urukundo sa magambo ni ibikorwa ugukunda araguha arakugabira aragufasha ni ukuvuga ngo uyu muco ukomeze abantu bagabirane abasore bato batari bazi no muco tuza tugabirana tureke kubwirana ngo ndagukunda mu magambo bije mu bikorwa mwamfuramwe nimutwemerera muze kuturebera dukoni dutahe n'abasigaye bafite umwanya bakomeze batarame kwa gasita tuzi ko bagira ukundo kandi basanzwe bakira abashitsi murakagira inka n'abantu murakoze inyo bwo yabashije uzi